Ndi papa Sava. Ariko ato ato none se bite ko nduze ubushaka kugenda ariko ne Iri kubwo uragiye ufasha urukwavu ratsotsobye urangije uti ndagiye sindi bwishyure. Hatewe n'ibiki? Neho n'ibiki subwo wewe ndatuvuye ko boss afite ikibu inuze inkwavu hangada. Ikibuti cyazo cyose nacyo yakiboneye ubufindo cyangwa ubufire. Nta nisoni ufite. Ishyura vava. Zore mbese ngo karaturu mubi. Urufura ro kugeze mu bujara bwa gafundikizo kinda none uti ndagiye sinishyura. Tanuka ndu umubyeyi. Umubyeyi mu nyabakisi utishyura. Hasoni. Hanyuma ubwo muzengurutse hangaha hose muzengurutse urayo ko tuhagira uruganda nako urwengero rwabyere. Eh? Yego. Nta nisoni ufite. Tugende usibye akamashini kara hangaha gakoraje. Tugende nyere ko urwengero rwabyere. Wagi umenye ubwenge. Ishyura vavu. Genda nzishije wangu. Uzishyurejo ibintu byo kwishyurejo nabo nge nabyuba kwitabimbwiye mbere kuzishyurejo se nta nisoni gira vubishyura vavato nako rwose nako byashoboka nako byavamo nzayishyurejo imwe nayandi ahubwo gende kandi musinyira hatu ibyo bayivuganya na boss nimuka teranya nabantu uragira ngo numu ngubu nabwo bangate bazaba bakora badukata ku ikaramu singi ikaramu yikize serikaramu nako hatu nako bavanga utishyuye Ndakugirute nagusohoka ntanubwo wandenza namavi none se aho wayandenza wowe hejuru y'ikise banigiye ke karakashije aho ngaho ishyura oya nago byashoboka baje bahora badukata none okay none ngenza ngenza nze ndiwawe sibyo nanaryamye wawe ndabaryamye wange sano ntago bakugaburira umva reka kunzana iryo vogo ishyura ntanaruko we tazanjya no kuntungurutoke Ndi umukiriya wa kacucu. Atumbi kwereke. Kandi umva. Nge mbikwereke ko nge nkurenzeho. Baba we umva. Wowe naguterwa nka kudetnaga mu birere ugahanuka nka gukandagira umuntu gahita. Wakandagira uwo watirira umuntu nanijana ufite. Amaze wa manjwe. Ndakubwiye ngo. Ese ubundi urinda wivugisha ubundi ifactura mayi iriho amafaranga. None ari no yabona se nyina ariho. Urukwavu ambwe ngo kwaranga ntambwe ko ari bitandatu. Ntago nari urukwavu. Ntabwo namwe na petit mitsingi ebyiri petit mitsingi si gihumbi gihumbi ibitoki ntabwo nariye bine ibihumbi muna ibihumbi bitandatu by'urukwavu gushyiraho bibiri by'inzoga ibihumbi bikaba munani nibitoki bine bivamo ibihumbi 12 none se wowe ntabwo bayikopesheje niba nikopesheje ubu nibwo bwambe ubu nubwa kanga ushaka kunyiba nubwa kanga ushaka kunyiba ariko nawe nibwa kanga so ugenda utishyuye ako uni ni hatunje kinisha cyangwa urugukinisha uta tunjegera mbi twishyura gusa genda ugire shobuza azihana ko se n'ibyo byashobuje ubizanye uti tukugutewe ngo uvuze ngo genda ubwire shobuza nyine umva na nyine byasobuje nyine bireke sobuje se databuje gute sobuje statabuje sobuje maze to karagenda kakajijisa ibintu kakabicurikiranya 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 kugira ngo umuntu abare na nyine ndakubwiye ngo gusa tuhatunge ngiye ndakumena atu wabonye atu wabonye ibintu koze atu reka rero uta kwica shiri mvuze ngo iki ndavuze ngo kende gure shobuje aze hano nibiki wowe tanyishira shiri nibiki se Ende? Uyu yoko shiri wanjye. Shiri se? Oh no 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 no. Akera. Attention. Ariko mubaza mano. He? Papa Sava. Ni biki murimo kumena? Koko. He? Kose dore hatungera bimenye do. Ije wa mere sizi kuri kose mete. Kose giye yanze kuva tsotse kugira ngira hano. Kaza kuntangira. So yo waje kumena ibi. Oya no hari je akakaginga nkaka kantesha umutwe ariko se nkubaza wowe mano ndugwa kuba muke muamutekereza ko umuntu yakiza kiri muto mukumva ko amafaranga yayatoraguye hari ahantu zibayora amafaranga nkuko bayora umukungugu mu muhanda harahubize basi muke muri byanyu ngiye ndabona niba umuntu aba yaje kunywa aba yazanye amafaranga amuvunye ibaze kugira ngo kaze kanyiruka nkunywa amafaranga ngo uhembura yase n'ubwa mbere nkwere hano Wiki? Ufise akora hano? Wiki? Uya akora hano? None akora hehe? Ngira neza. Uya akora hano? Hara akora nyine. Atora full time cyangwa nibyo birakanabonye byateye. Sobanura neza papa Sava. Uyu nguyu se? Uyu nguyu. Ah, akora full time kwa nayirenza se. Kwagira ngo nta naho agira ta.
ariko umuntu akaba bitaho wariye sasita wariye muri kumena amacupa muramena amasa bana ngo mbyumva neza hanyuma abakozi bawe nago bagira wofu wofu sarije nayimo wofu ayifata kwa uyifata rya risha wofu ifata kwa ngira ngo ni kwa kane ariko ubundi yari ku cyumweru si ku cyumweru wahoze ariko kwa kwari amasaha akora ikirenga hanyuma rimwe na rimwe akarara n'amajoro hano mbona namwongereho no kwa kane no kuvuga ngo kwa kane ni wofu hanyuma ku cyumweru ni wofu kubera ko hari iminsi ibiri yahisemo ngo azajya arara hano agasimbura umusaho mwongereho agashara gati niko wowe umusaho hano kose bite bya wowe ndabitekura urafata iki wowe ntabwo ari wowe uzuhurura ngo ngo umusaho hano wowe Kuvarya urumuzamu. Muraziranye se? Uyu nawe agiye guteza ikibazo mu kindi. Uyu wowe uratinyuka ukaza kumubitira abakozi. Ibintu mumbyana ngo ngende. Bari bakubwira ko ngiye ari umukozi impemba nkubita. Uraza nk'umukiri ukaza kugwana hano. Papa Savana ngo mbyumva. Ibiki? Uyu nguyu inzikokora ku kibuga cy'indege. Yende. Uyu ni sheri wanje. Akoranye. Akora ku kibuga cy'indege. Mano yo nguyu. Uyu nguyu mano. Amaze igihe kingana iki? Niko. Ni wa mukobwa arasaza. Ku kibuga cy'indege amafaranga yange naguhaye manu oya buretse mbaze mubaze yakubwiye ko akora ku kibuga cy'indege akora ibiki simbizi gusa nzi ko yanyatse diplome notifiye ngo ngiye kunshakira ngo akazi simbizi uyu nguko ni umuyobozi none havi havi akagitonde buretse buretse rekura dukemura ikibazo boss reka ngiye kubika ibi gitonde gumaho niko ubwo ngo ni umuyobozi yakwatse iki yakwatse biki uyu mureba aha eh yandiye amafaranga yange yandiye amaturo ikirenzeho anyaka diplome notifiye ngo agiye kunshakira akazi ngaho uno umuyobozi ku kibuga mana abo umuyobozi weza amashuri angahesha weza amashuri angahe ufite amashuri angahe nagarukiye mu focus ako mu kabiri secondaire boss oya oya atazi mufate itonde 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 wa witonze iri chupa nago ri gukase ngo yakuri ituru bari ko subwo uraseka icyumva ibyo ari ibintu bisekeje boss undi sekarasiko kanyira wowe bari kuvuga yuko utishyurura ry'inkwavu karyiki warangiza ukagenda utishyuye warangiza ugaseka ngo bari abanda muto waruzi ko nakumva wowe Hano afite imigabane. Wafite imigabane. Ariko se niba ikibazo kiba kibaye, nese umwana w'umukobwa araje ngo bamuri itu koko papa zari ubyo bintu bidashekeje. Niko se. Hanyuma ngo yakwatse diplome iri notifiye ngo agushakire iki? Agiye kunshakira akazi ku kibuga cy'indege. Akazi? Akazi. Ubwo zo ayobora icyo yo. Ese arebe icyo. Uyobora. Kubera nk'urujanga rwarangiye wowe bitebye. Wowe uyobora. Sobanura neza. Uyobora iki? Ku mashuri nagwambye yuko wagarukiye mu wa kabiri. Bakwirukana iki kwibi bikoresha umva sha no gutereka umva simone diplome zanjye ziri hehe diplome zanjye ziri hehe ndabera bya bipapuro bi notify ubinzanire hano binzanire binzanire aba data kari kamagaze hejuru kancikoyeho ka zibaho se nawe nyine ushaka none niko akajyagera gusa Esha abana b'abakobwa ngo kakora ngo mu kibuga cy'indege zinaho amarembo y'ikibuga cy'indege ari aba we academic transcributi ne sibi kwa kamesa wewe witwa nde nitwa Beza Sasha Beza yes Beza fatiyo Beza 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 Sasha fataniyo boss ize nebyiri gusa ntago ibi bintu ntago nawe abaje ibi bintu ni byande mugaceceka ndya bikurisha bino bintu bya usubanza na anabi buretse buretse have weho na soni have uri muntu cyo kuburyo wazi kwifatira imitima y'abakobwa bose wabese nkora ku kibazo ntago mbabaza ntago nkubaza ntago mwacecetse harimo nibyo bihehesha Ubu mugenda mwaka abakobwa mubaka certificate tuzabashakira akazi wowe uyobora iki ku kibuga ku buryo ujya kukiyitira aba we ubu wabahamagara bavuga ko banakuze wowe kanwa kabaye ugira wowe ni cyangombwa ki reka rero shankubwire reka nkubwize ukuri reka tunge nakubwira uyu muntu watibye
aramweskoroka simbibonye subu yarakwishyuje angahe hari kanyishije rega nabumvaka urakoze cyane 12,000 ku rukwavu natimitsi ngebyiri nibitoki bine igitoki ko ari 200 ibitoki bine ko ntumvamo amafaranga 800 yindi mibare tuyihorera kandi amaya ari kumvamo amafaranga 800 uzama yarakora urukwavu aruzuze bitandatu inzoka akuzuza igiciro igitoki akashyira igiciro none aka kuvunira umugongo muri total none wareba urukwavu bitandatu imitsingi igihumbi ibitoki yayangaya ukabona bitondetse neza ni ukuvuga ibyari 800 by'ibiribwa n'ibinyobwa wongeye igitoki 800,800 ndashaka ngo nsobanurire amafaranga 300,200 kudasobanura waruya kuye mu yajyanye hano ufitamo igishoro wowe ufitamo igishoro oya maze kukwihanganira kangahe bakuzaniye abana hano ku muryango hano abana babagore watayinda kangahe wamumwotye akwerekana ngiye babazanye kangahe babazanye kangahe umaze kumena ibintu bingana cyanga none vuga neza nabyire mukati ntabwo imenetse narayikopesheje ngewe narayikopesheje uranyiba nkureba wowe uriba warangiza ukamarwana mbesire umva rero nkubwire toragura ibyo utoragura hanyuma nurangiza iyo si shari wawe usoke hariya amarembo nkureba ntibagiye kuzamfungana nawe nkaho nako sanyije nayo n'abakiriya twagucije ngo wange turarangizanyije oya niko fasha sabagarira nabaretse kugenda mubanze murangizanye ubundi nange ikibazo cyanjye nawe gikemuka reka muhamagara ubuteka mutwe bwa ntabwo nabyo nshuti koko ko nange ndamuhonda Sheri war sheri koko sheri basi gato nyamena basi ndapfukamye basi ndapfukamye ngewe sunzi ndabizi nukuri dore ndapfukamye se koko papa sava kopfukamye rwose iyi ni sinye yo guca bugufi nukuri kw'Imana allo dore rwose namavi mutima ari hasi rwose mumusabira imbabazi imensi igisambira bazo hatu nese ubu koko bose koko haguruka bose bose ubuse koko mwamavi imbabazi